Shuti bavandi muri rero katwenye twasuze none twaje kurira abageni mu family TV reka twasuze muherereye rero mwese kuko none duhurira kuri platform tubasha kumva ubutumwa bwiza ijambo ry'Uwiteka so rero twe tumeze neza turashima Imana Pastor François Muzute ana msa neza ndashima Imana meze neza Imana bari kumwe nanjye narabagirana mande vuzo wajya he umuntu aza bo yenda tuvuge igihe umuntu aba yapfuye cyangwa kiriya gihe Yesu azaza gutwarira itorero rye ijuru umuntu abaririmo ari hano kwisi kwisi none se burya rero hari ikintu abantu batazi ko mu Kristo bamaje kitwa ngo urwandiko rw'agatanga kambere burya ntabwo bazi icyo bivuze urwandiko rw'agatanga kambere ni ijambo rihamya ibyo uvuga sibyo eske ufite cyanditswe cyihamye duvuze nyine ufite urwandiko kuvuga ngo jyewe ijuru ni ryanjye n'undi mwisi nde hari intonze nyinshi hari abakore n'abakabiri gatanu makumyabiri na rimwe iyo bavuze ngo uko tugeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwanjye kugira ngo muri we mpinduke gukiranuka kw'Imana kandi nk'abaheburayo hari icumi guko gushaka kw'Imana niko twatumye twezwa tubihejejwe ko umubiri wa Yesu watanzwe rimwe gusa ngo bibihagije icyo cyanditswe ukijyanye imbere y'Imana ya wabona ijuru waritsinde ko ati ijuru ndaryinjiramo erega ubundi mwijuru ugomba kuba ufite nyine icyanditswe kizakwinjizamo ijambo ry'Imana ryakubyaye ntabwo ari kwizera imbere amvrage gutyo ndumva wowe uhagaze neza kabisa yes ahubwo abamba ni ijuru tugice mu buryo mu niko nuzavuze mu Efeso kabiri gatandatu yego aratuzamura atwishyira mu ijuru mu buryo bw'umwuka wow habwo utari mu ijuru munsi ntageze isi wari buntu ntabyo azajya akide ni ryagira ngo tuzabibona tuzahabwa ijuru tuzabona ubugingo tuzahabwa gukiranuka tuzakiranuka twageze mu ijuru kuko nta mukeno subi mu isi kandi biri kabango abere wo mu isi izo mfura zonyine none ngo ntawe rero umisubaho ariko byorere rarumugi twanyweye nimba ino rumugi nimba ino mashereka twasutse ko twabiritse n'abandi bazabiruka umunsi kwihana iyo tuvuze kwihana nk'ibintu byatwinjiyemo n'abantu bahita bumva batigeze kuvuga ngo kwa turi ibyaha n'ubundi kwihana bazikora kwa turi ibyaha no gukizwa no kwa turi ibyaha byose niba barimo gumpisemo guhoragizwa kuko urukora baba turi ibyaha buri gihe intagara ibyo faramuni kwa turi ibyaha byo reka tu muzi tuvuge sasa kuko twaje tubwa true repentance mutiye kujya kuri confession of sins kwihana kukuri noneho no kwa turi ibyaha noneho sasa reka duheje ku Yakobo 5:16 somere bibiliya yera nanjye ndeta soma hano bibiliya ijambo ry'Imana and then tubihuze Yakobo 5:16 mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane yego kugira ngo mukizwe yes mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe Francis ko nimpamvu njya nkubwira ni iyo bibiliya nayo ikwiye kuzaba translated ukuntu ibi ngibi bibonese ba societe biblique izatwegere ihita twegera bibiliya twe turi ready guhindura bibiliya kuko harimo amakosa menshi cyane nta kuntu bavuga ngo Uwiteka ni umunyagasani nyagasani yuzuye mu bibiliya umunyagasani imana urafata imana yo muri mite ikigirwamana kimaze imyaka 5000 kuva Babuloni ya kera kitwa gasani uyu munsi dusenga tuvuga ngo sekasega gasani k'i Rwanda reka tubyihorere nabyo nigihe ni umunsi ubwo kaba kanyuzemo ibiriya tuzayikora translation dusohora bibiliya iri authentic bible ariko rero
ahangaha ne tubivuga abantu nibagire ngo nko mu zindi ndimi mu Rwanda niho bacometsemo nk'icyo kintu mu Kinyarwanda ariko no mu zindi yes arimo nandi masomo urumva abakoze translation barakoze mu gihe cyabo yego pe narakoze buriya nimba ni ngombwa tuzanashaka n'igikombe tukibahe n'umudaye tubambike ngo mu gihe cyanyu kuko abanyarwanda bigatumye gusomeje ubundi ntinashimye gusomeje ubundi nuzari imyaka ijana ishize abakoloni baje se none se bira ntiyageze intanga itanukarindwe ejo bundi kose twabarenganya ngo mwakoze translation itariyo mwaragerageje pe ariko makosa arimo none uyu munsi tuvugana ntabwo kwibukomeza so rero tuzabihindura duhindure bibiliya yo ntabwo ihinduka da habwo amakosa arimo tuyavanemo bibiliya y'umwimerere gute iboneke none twarahumutse Imamvu iyo dusubiye tubonamo makosa menshi cyane. Oya nkari hari ngo nyagasani nyagasani ni uwiteka. Ntabwo ntabwo bana bacu twabaraga ibiri ya kameme mu gihe cyacu. Arugira rwacu ngo turi kubyara ntabwo twabaraga iyi Bible. Oya tugomba kuzayikosora tugakora mu kusenze. Nahare urumva François ngira ngo abantu bamaze kurimburwa no murongo uvuga ngo mwatsone ni ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Mukizwe abantu bamaze kujya gihino bazize uwo murongo. Ni benshi. So rero why not tutazabikosora? Kuko reka nkore ko ndese nabira icyongereza ni igifaransa tugize ngo to be heard cyangwa être guéri cyangwa se être guéri mu gifaransa urumva guéri na heard ni ibintu byo ku mubiri ariko to be saved ni mu spirit salvation saved to be saved ni byo mu mwuka agakiza mwuka birebana na spirit y'umuntu ubugingo eternal life urumva rero mugabo abasobanuye ntuza nubwo nayo irimo amakosa hari amakosa arimo ariko hano bageze kwisobanura neza bibiliya ijambo ry'Imana kuri uyu murongo ho baragerageje impamvu bagerageje bibiliya ijambo ry'Imana yanditswe mu mwaka mbo 2005 aha bagiye rero bareba amakosa amwe hari amakosa bagiye bakosora kuba rero mwarakosoye amakosa sibyo ya mbere nibimere yuko nubungu buharandira ashobora gukosora yes yego ho aravuga ngo mujye mubwirana ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukire indwara yego urikumva aho ngaho birumvikana birahuye no mu gifaransa no mu cyongereza yes yes ese ni bande babwirwa aba ntabera ntabwo ari abanyabyaha bagerageza kuba bera abangaba n'abakiri ni abera oredi rero François ikintu cyo kubwira n'ibyaha mu gifaransa bavuga ngo confesse vos fautes ngo confesse les uns les autres confesse each other vos fautes amakosa yanyu mwakurane hagati yanyu uri kumva kugira ngo mukire ikimukire indwara urabona ubusanzwe ngo ntaze bana zidakumanya amahembe yego na Pahulo arantu yigeze kuvuga yajyaga avuga ngo ni muconshombirane nibwo gute nimukamarane na Bagalatiya 5:15 navuze ngo ariko rero ni mushikurana mugaconshomerana mwinde mutamarana aba nabe itorero oya byo birumvikana iyo abantu bari hamwe ntihabura akantu ntabwo habura akantu kuko abarego abantu bamenye nacyo bakunze kwitiranya agakiza twakiriye icyatugize abana b'Imana ni umuntu w'imbere wavutse umwuka wavutse abyarwa n'Imana ariko uwo muntu wavutse aracyambaye iki umubiri muri kamere umuntu rero amakosa ashobora gute ashobora kuba kuneka mu itorero ry'Imana hahoraga iki haba imburanya habaho n'iki habaho n'ibibazo bitandukanye Pawulo abahugura mwa basambanye mwe kandi n'abana b'Imana uzasome nk'abakorinto nk'abakorinto Abakorinto ba mbere bice 5:5 cyashije gatanu hari nk'umuntu wasambanije ngo mukase hari ubusambanyi ndenga kamere ndetse yewe n'uwasambanije mukase ariko ngo arangije gute ngo arabyirata ngo akumva ntacyo bitwa akumva ngo nta kibazo ariko dusome mu 5 yagize bite Abakorinto 5:5 5:5 Yego
nabambere kugira ngo uwo muntu muhe satani umubiri we urimbuka umwuka we ubone kuzakira ku munsi umwami Yesu. Okay, ngo kugira ngo umuntu muhe umubiri we urimbuke uwo muntu muhe satani umwuka ubone kuzakira ku munsi umwami Yesu. Icyo tuje kuvuga hano iyo usomye guhera ku murongo wa mbere usanga Paul yavuze ngo nubwo ntari kumwe n'umubiri ariko ndi kumwe n'umwuka ariko bari biyukinga nk'abana be. Ati hari umuntu wakoze ubusambanyi arangiye gute aranabyirata ati uwo muntu rero umubiri njya gute nza wa satani wowe satani guha umubiri satani ni iki ni terime ibonetse twakwita yo mu itorero ya gishumba y'ubuyobozi bw'itorero bwo gutenga umuntu cyangwa se kumushyira ku ruhande cyangwa se kumuhana mu mubiri ariko ni umubiri wewe satani ni bivuze iki ni ukumufata ukamuhigira cy'umubiri ni uko muri usoma saba ngo kuko ngukwiye ngo irobe ritoya sibyo yo gute ritaguka ngo ni muzi umurongo kangahe nta cyungu ni byiro buri n'umurongo wa kangahe w'icyenda ngo ndabandikiye ngo ni gatandatu kuri atakwanyu si kwiza ni muzi yuko gasemburo gace gatuburiro byose urumva uwo muntu yari kara gasemburo gatoya ukumva gafite imico mibi yakwanduza n'abandi bose ugasanga itorero ryose ribaye ibirara byo nibyo byo nibyo ibirara umuntu umwe ashobora guhindura abantu bose no kubusanga amprisile urumva frawe kumvikana umuntu wasambanye na mukase ari kubyira ibyo birarenze Erega nyina ari gusambana twumvikane. Eh. Hibe aravuga ati byibura intege nke zabaye inkoncha. Ari kubyira ata none usasabanye na mukazi. Fabrika ati yewe narongoye mama. Umuri ni nyina. Ni nyina. Nose umugabo wasose nyoko. Oya ni nyina. Uri kumva ikintu gikomeye ariko Paul yavuze guki. Ura murongo sinzi ukuntu idini rya wumva. Kugira ngo umuntu mwe satani mubiri we. Sibyo? Ariko ngo umwuka we uzakira ku munsi w'umwami Imana umwuka we afite ijuru ati uwo muntu nubwo tugiye kumuha umubiri we satani ugacirirwa witeka umubiri we gutyo kandi Francois muri cyaka mubwire abantu bajya ngo iki kintu cyo kumubiri satani kintu cyoroshye reka mubwire umuyobozi we wese umuyobozi w'igihugu yabate uyu muntu turamuciye mu gihugu sibyo iyo ribivuze ngo uyu muntu ari wanted iyo urukiko ntabwo rukwiye udahangana iyo mwitorero mu itorero ry'Imana umuntu avuze ngo uyu muntu tumuhaye akato satani ahita akubona oya hari n'ikindi uzi ko bakwirinda oya hari n'ikindi tekereza nk'umuntu mu itorero ni umuyobozi bamuhaye ako kato ese ubundi yicara he none se kangubwire fara ureke uwo muyobozi wari umusore wari umukobwa uzi ko uhawe akato mu itorero abantu batajya kukwegera ntawe ukwegera batajya kuguhunga hari ubuntu bwakuvuyeho simvuga ubuntu butanga ijuru na Paul yavuga ati nubwo tumuhe satani ijuru ni irye ni ubuntu buba mu itorero buba mu itorero nyine buba kubana ubutuma ugenda mu migisha ubutuma ugenda mu migisha no gutunganirwa sibyo ariko yavuga ati nubwo hawe satani akaba agiye gukubitika mu isi ndabona mu magambo make hagati aho baba bamufungiye robine niko kugufungira robine ukajya kwicwa n'umuntu atari ko nanapfa azajya mu ijuru uramugura akomeye umwuka we umubiri we uhabwe satani umwuka we ubone kuzakira ku munsi w'Imana icyo twamo tuvuga rero to be saved gukizwa no gukira biratandukanye no gukira indwara biratandukanye gukira ibi ni bikomere n'uriya muntu ubwabyo ibyo yari arimo akora mu itorero yari muyangiza imitima y'abantu ariko amaze gucyahwa haba kongera kurestora imitima y'abantu yari itangiye kujya mu kwangirika atangira yongera kurestora sosiyete irimo yangirika iyo restoration yose asarira nibyo bita ajya bica muri kanseringi niyo mpamvu burya nk'amadini menshi cyane amadini ako ni bya kanseringi bakagira ngo hari no gutanga ubugingo abantu bakomora ibikomere by'abantu no kubifasha bakagira ngo nuko no gukiza ubugingo bavandimwe gukizwa mu kintu kitwa mu gice kitwa soul
no mu gice kitwa spirit ni bitarukaye cyane mu bugingo ubu ngubu bwasuke bw'inyama n'amaraso hatwa maranga mutima no gukiza umwuka w'imbere umuntu w'imbere akizwa n'ijambo n'izima rya Kristo ntabwo kizwa ari by'amaranga mutima yidiri ngo twarimbye cyane ngo twaze ibyo byinshi cyane rero niriya jambo ryo muri Yakobo nkuko mwari mumaze kubivuga ririho rirarimbura abantu benshi ya mbega noneho icyo Yakobo yashakaga kuvuga nkuko twariho tubivuga ndashaka gutanga urugero kugira ngo abantu babyumve neza abantu babiri iyo bafitanye ibibazo urabizi umwe ashobora kuba yarari hagenda mu nzira noneho yabona wa wundi yabona wa wundi twese turi abantu dutekereze bigenda gute haruhita afunga isura uko gufunga isura rero guteza ibibazo mu mubiri ya mu mubiri ikindi rega nyine yes noneho deje kumubona ukarakara ukagira ni ikibazo ku mubiri w'umuntu yego none ibyo Yakobo yavugaga iyo abantu bashoboye kuganira bagahura cyangwa se n'umuntu akabahuza noneho wakongera guhura n'uwo muntu mere gutyo urumva mu mubiri hari ikintu kiba cyakize ikintu kire cyo kwatura ibyaha nta nubwo kire bitorero gusa kireba n'amadini kireba n'imiryango yo mu isi yego ikintu cyambabarira no mu mategeko kibamo amategeko agenga leta agenga imiryango agenga imibanire sibyo kugira ngo amasinde sibyo ari hagati y'abantu cyo gutacoke ijambo buriya n'ikintu cyageze n'ikintu cyafashije abanyarwanda niri agacaca baricaye basubiramo kibasubira mu basabana imbabazi bagira gute ukumva kugira ngo ibikomere by'abantu bigire gute bikire ariko ibya icyakize ni muri so ne ni muri spirit ko spirit ni ikintu kidiringwa na Kristo mwenye ntagara abantu hagati y'abandi so rero somera abakorosayi gatatu umurongo wa abakorosayi gatatu umurongo wa 12 Abakorosayi gatatu umurongo wa 12 nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa buri gatuye nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa izi abana bera kandi bakundwa badafite ikibazo n'ijuru na kimwe barasabye Mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha mugiye gutwa mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha bari kubwira abandi intore z'Imana sabanyabyaha uko umuntu agize icyapfa nundi mwihanganira kandi mubarina ibyaha uko umuntu agize icyapfa nundi noneho bakavuga ngo nkuko umwami wacu yababariye aba ariko namwe mubabarirana nkuko umwami wacu yababariye aba ariko namwe mujye gutemura mubabarirana hari umuntu umwe ndibutse wambwiye ngo tuzasobanura ijambo rya isengesho rya Dawidi mu ijuru na Data wa twese ati nabyo riratugusha kumwe twe ko twabariwe kandi mu isengesho twigishijwe na Data na Yesu abigishwa muje gusenga ko hari abavuga ngo tutore ibyaha byacu rirasi tuzabigisha urebye rirasi ngisho furaza ryarasubijwe ubundi hari bigisho kiri cyasubije igihe rya sengesho rya ese ryavugiye hehe tuzari yo bwawo ariko mbere yari ubundi mbere Yesu yari yasengesho asubira ngo nimutababarira abantu ibyaha byanyu naso wo mu ijuru ntazaba babarisha uretse ko kiragiye niyo bababarira bene wabo bari ko bari gutse wunda murasa tameretse ariko biriya bari ko babariya nkuko tubivuga kugira ngo bakire hagati yes yes ariko uyu munsi byabaye inverse ariko ngo nkuko umwami yamaze kutubabarira already ntamubarira
ni gute ngo kubara umuntu kane wabore uyu munsi twebwe erega no kutwinginga ati bavandimwe ntore z'Imana kumwejejwe kumwabariwe intore z'Imana batoranijwe bejwe muri Kristo ati sasa rero nukuri rero mbere yari babarira nutabara so umuntu naza kubarira ubu rero noneho mwarababariwe byararangiye aho ura mu byo mu kuki mugi mubare niki ibyaha buriye ni nkawe yatubwiye ati mutekereze abo mwaribo imana ikabyihangane ikabakora urwo rubanza ikababara ikabagira be n'intore ni gute byabananira kubabarira bagenzi banyu mwakora amafuti icyo gihe batababariye bababaye nka wawundi shebuja yababariye yagenda yagera hino nta nubwo byakunda kugaruka ntibyakunda ushobora kutabarira umuntu aka kanya wese kubera uburyo yitwaye ariko byanze bikunze kwimba imbabazi zije muri wowe ujye umwana w'imana ntiwabura kubara birangira umwuka wera abikuzanye umwuka biba biri wababariye iteka ryose ni gute utabara umuntu masikini ugututse kandi noneho n'umwuka w'imana ari muri wowe ugututse ugusuzuguye uvuze nabi uri umwana uruwera w'ijuru ufite kwera kw'Imana ufite gukiraho kw'Imana ufite values indanga gaciro zikiremwa gice ishuye kukubarira kubabarira umuturage ugututse oya n'ikindi n'umuntu ngukugenda nk'ukugambaniye maze nanjye Stefano baguteye amabuye erega hari ubwoko bw'ubuzima dufite muri twe n'ikindi ni imbaraga aravuga ngo data bari kumutera amabuye ati ububabare ntabwo nzi icyo bakora nashaka kuvuga nyine uwo mwuka w'Imana uba uri mu muntu nicyo nakubwiraga rega umukristo atandukanye n'idini umukristo ni umuntu Imana yicaye muri we yego Yes, yes. Kandi ndetse akunda kureyagisa kureyagisa ibintu bikomeye cyane yageze mu bikomeye. Nk'ubu ngubu akarengane kabayeho ko kwicana abantu bose biyita abakristo watuye ibintu bivumuka mu banyedini wasanga abanyedini ari bo birangiye bisha abantu. Abana b'Imana bakagenda bishimye. Abakristo nyabo bagaragara. Urabona abakristo nyine ni nk'uko Imana nivuga umuntu w'imbere azahita yigaragaza. Ni nk'uko abanyedini bazasanga umuntu w'imbere w'umukara azahita yishura kandi bigaba bimba Yesu. Intama zigaragara n'ihene zigaragara buri byose bigaragara bigize rero umuntu w'Imana kizamukura ngo amugana afite urukundo sibyo wagira gute wamushaka gusopana kuko nawe ni umuntu ibyo Paul ati nimurakara n'izuba ririkari mugize gute mukirakaye urumva rero reka nsome nihuse n'Abefeso 4:32 haravuga ngo mugirirane neza mugirane imbabazi nk'uko Kristo yadukunze mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabababariye muri Kristo. Iyo ugize ubona ntuze iri jambo yanditse mu Befeso no mu Makorosayi ni rimwe. Mugirirane neza mugirirane imbabazi nk'uko Kristo yadukunze mubabarirane ibyaha kuko Imana yabari muri Kristo Yesu. Ubwo ni ikintu gikomeye cyane. Ariko ubundi Pawulo ari kwinsita ati ikintu gikomeye cyane mumenye ko mwababariwe mwabera. Ariko rero ni ukuri sinzi impamvu mutaba utuvuga ko babarira mwe mwarabariwe ijuru ryababariye. Why not mutabarira? Ariko ubundi utekereje ahantu Imana iba yakuye umuntu. Yego. Mbega ngo twarabo kurimbuka mu by'ukuri ikakuvana aho hantu. Yego ikakwicaza nkuko twavugaga mu ijoro mu buryo bw'umwuka ni ukuri imbabazi ziba ziri muri wowe yego iki ni faransa nagira ngo mbwire abantu ko impamvu Imana idusaba kubabarana ni uko ibyaha ni issues ziri hagati yacu natwe ntagaragaza hagati y'Imana bari tubimenye abakore n'uwa mbere 5:19 haravuga ngo muri Kristo ni Imana yiyungiye n'abari mu isi yawe kitwara gukenerwa kwacu ariko adusomere bakore n'abakambi 5:19 uwo murongo impamvu nigeze kusomera mu pasteri muri bibiliya yanjye ahita amakana ngo oya ngo izo muriza ibirango zishyigiye ngo zagiye zihindurwa ni umurongo ngo baho ngo muri Kristo ngo ni Imana yiyungiye n'abari mu isi muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo kumva ikirebana na ishu yo kwiyunga n'Imana ni ikintu tutari kuzakura Imana yakikorera ubwayo muri Kristo Yesu muri Kristo niho Imana yiyungiye n'abari mu isi nawe nkubwira nyine ibyo mupasiteri nabwiye nti ariko wari uzi ko muri Kristo ari Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyaba icyo tubara gukenerwa kwabo hari twaba dukora udutendo rimwe na rimwe ngo mbere ko ngo dusenga ngo tubone ngo twiyunge n'Imana ako mu gasuzuguro ko gusuzugura cyane ngo twiyunge n'Imana mugiye mu rwanda
Oya, sibyo. Sibyo. Ndabira bango, nujya gutura ituro. Ukibuke ko ikibazo ufite na mugenzi wawe. Banza yungira mugenzi wawe. Ntabwo uvuga imana. Imana imana se wakuyunga nayo ariko abantu baza amasinde bazi igikuta cyaragati yacu n'imana. Na Mose ntiyagikuye ko na Abraham ntiyagikuye ho na ba Yesu ntibagikuye. Bose bapfuye. Cikira gati yabo n'Imana. Erega n'Imana yarabivuze muri Yobu 35. Reka masomo. Ndafite hano. Okay. Muri gitabo. Hasamo. Iki gitabo nabumbuye rwose urimo neza nazi ko tubasozezaho. Kaba ngo niba warakoze icyaha yo 35:38. Yo 35:36 niba warakoze icyaha hari icyo yitwaye. Kandi ibicumuro byawe niba byaragwiriye nabyo byitwaye iki? Niba uri umukiranutsi hari icyo uyihaye cyangwa se icyo ihabwa n'ukuboko kwawe ni iki? Icyakora ibibi byawe byababaza umuntu umeze nkawe kandi umwana w'umuntu gukiranuka kwawe ntibikwagira icyo kumarira. Urumva iri jambo rimara ubwibone ngo narakaje Imana ngo Imana ngo yarakaye Imana yarakaye. Sataragatari ubwibone umuntu Imana ngo niba warakoze ibyaha hari icyo uyitwaye. Imana hiri mu ijwi uyitwaye. Imana uyitwaye iki? Niba kandi bicuru byawe byaragwiriye bitwaye iki? Bureka ngo we France inshishi zo muri inshishi zo muri class y'inshishi. Urabona inshishi ntabwo inka yakwita ku nshishi. Fellowship y'inshishi ni inshishi. Fellowship y'imbwa ni imbwa. Yego. Ingurube zose abana zisabana nk'ingurube. Ntabwo ingurube yasabana n'imbwa. Abantu Imana mu bumana bwayo umuntu ngo umuntu w'umunyorogo tuwa mugani umuntu kuba ngo wabaje Imana ikibindi Imana imena ikongera ngo igafunga uko ishaka ukajya ngo ugiye we ngo ndababaje Imana umuntu agasanga ngo ukirire ngo mwagifuze ngo Imana ngo byayibuje gukora Imana niko nyine ari Imana yabo cyangwa Imana yabo mwiremeye Imana y'iki gihe ibabwira iyo mikono yanyu ariko umva ko ijambo ry'Imana niba warakoze icyaha cyitwaye niba icumu byawe byaragwiriye bitwaye iki niba uri umukerose ari cyo uyihaye cyangwa se icyo ihabwa no kwawe ni iki icyakora ibi byawe byababaza umuntu nkawe kandi n'umwana w'umuntu ukerwa kwawe ni we kwagira icyo kumubarira sibyo rero kwatura ibyaha bitandukanye no kwihana sibyo kuko kwihana byo twasanze ko bwa bwa satani twavukiyemo nibyo twita byiza nibyo twita gukiranuka nibyo twita idini twubatse tukaza mu bwami bw'Imana biciye muri Kristo Yesu tugashyira hasi kwiyeza kwacu tugashyira hasi kwigira mwiza kwacu tukagishyira hasi amadini yacu tukakira icyo Kristo dukoreye tukakira Kristo niwe gakiza kacu niwe gukiranuka kwacu niwe kwera kwacu niwe bugingo bwacu abakore n'abambere mu 33 baba ngo kujya nitwirata twirata witeka wewe rega ari kintu abantu bagomba kumenya Imana Kristo atarazi yari ifite ikibazo gikomeye yes mega nubwo ari Imana navuga nti yari ihangayitse cyane cyane kuko abantu bose bari mu cyaha rero Imana imaze kohereza Kristo akaza agakemura iki kibazo Imana yararuhutse bimeze iravuga ati sasere uzakira uwo murimo ari naba ngo nta kindi umutima w'umuntu ukuntu uremye ari umuka w'umuntu uremye mu buryo ubasha kwakira impano y'Imana biciye mu ijambo ryayo yego sibyo ni ku muka w'umuntu uremye icyo kintu Imana yakoze muri Kristo ugomba kucyakira aribyo bita kwizera gucyakirizamo ko kwizera biciye mu kumva icyo Kristo akoze umwuka wacu ufite amaboko yakira icyo kintu Imana yakoze muri Kristo tukakira gukiranuka Imana tukakira kugukiranuka Imana yaduha muri Kristo Yesu tukakira ubugingo buhoraho yaza tuzaniye tukakira gukurwaho urubanza kandi tukakira no kuruhuka kuko icyari kuzatujyana gihinomu niyo mivumo yacu niyo yarabitwaye ibyo tukabyakira by faith kubyakira niyo repentance kwihana rero dushyira hasi indi mihango yose idindi duwa twabisobanura mu minsi yashize ibyo rero biba rimwe France reka ikiganiro cy'ubutaha tuzirikane ko kwihana ari rimwe biriya byo kwihana bya buri munsi bikorwa nabyo ari byande ari byo satani yazanye ariko kwatura ibyaha byo ni umumaro bibiliya ni inama si byo Imana igira abera uko umugize icyo mupfa
kandi France we kamwe n'ubuzima ubuse ni turaberaje nawe eh ubuse tugiranya amasinde sibyo hari tubazo tuvutse kuba mu society ntitwice ngo tuducoce niwacira ngaciri ubundi rero ubuse ngo twaduhombye twese ubundi rero iyo mushoboye buryo gucoce utwo tuntu nibwo bwenge bw'Imana rega ningo niko zubakwa abamaze kubaka ngo barabize uramutse utaze uticeye ngo mudiringe n'utubazo tuba twaje ntago akanuka ikintu kitwa ano bigisomo rya conflict management burya gukemura amakimbirane usanga byaratanye kukanuka ubundi se ibiteze ibibazo kugira ngo kibare ikintu gifatika rikada kabara kandi uko mafuti none habantu bakagenda bakagaragara bakomeza ariko muri conflict management bagenda mugasesengura ikibazo yo musengura ikibazo usanga umuzi wacyo nakantu gato ugasanga wamugane icy'abantu bapfa sibyo sibyo kirutwa n'icyo bapfa n'izize bavuga mu kinyarwanda impamvu ingana ururo ihanga impamvu ingana ururo ndebe kokanga nimba rero icyo dupfana kiruta icyo dupfa sibyo dukora iki twicare tubikemure n'icyo bitego mwatura n'ibyaha byanyu uko niko kwatura imitima yanyu yari byimbye yari yajemo amasinde ye gute bikemuka ariko nibaza abantu bari bafitanye ikibazo bahura nkubwo bakagira bagahoberana wa kareva umuntu mwari mufite amasinde y'umuhoberanye bikemutse umva ikire gikeye bamwe batabana kiri ndwara ko buriya hari ndwara nyinshi cyane ziterwa na za conflict iri na za mwezo mu bantu za ibintu bikazamuka ikindi bikabiki hari ndwara nyinshi cyane nabireba ngo umutima wishimye ngo ni umuti mwiza buriya rero mumbere bivuga buriya na nyuma second medicine umutima ngo uceye umuhorogo ni medicine nziza cyane buriya na nyuma rero bene abo bantu babana neza kuko buri wese aritwararika kugira ngo tongera kubabaza mu gihe cy'ukubarutendere kandi kanaza katatu yewe ni bitazongera kubana none mbabarira rero iyimbabarira hari abanyamadini bajya ngo mugiye ngo ntunzwe ngo nambabarira neza yagira mu ijuru icyo ni kimwe cya satani ntago mbabariza kugera mu ijuru sibyo kizakugira mu ijuru Kristo yiguhaye ahubwo mbabarira nitumubana neza n'iki n'abavandimwe ibyo tuvuze ni bibiliya ibyo bindi nta handi bigira ntabwo Imana iyobora na emotion zacu mugiye guca bugufi ngo nkarira ngo ntunzwe n'amabarira ngira gute kugira ngo hari iyo Imana ufite niyo mu rugo rw'iwanyu cyangwa se niyo muco w'iwanyu Imana ntabwo igira muri za emotion zawe Imana setinze agakiza isetinga n'imibereho y'abavuzi bakabye yego rero mujye mumenya gutandukanya amarangamutima n'ijambo ry'Imana iyo tuvuze ni ijambo ry'ukuri kandi turashimira ari kugenda mumva ko ibi uburyo wize gutya usanga wubatse ku rutare w'amagani nta muntu bakunyeganyeza ntabwo twazonye kuri repentance nk'andi amadeni yakoze bongo ngongo ngo twari dufite ubutumwa ngo butari bwo bituma twishora mu majenoside tuyimbagura abantu kubera ko ngo twari abakristo ku izina nomino christianizi sibyo ibi ngibi rero iyo mu gikuri ako kajagari karashira utabukanye amarangamutima n'ijambo rikubyaruka mwana w'Imana cyo tumenya gutandukanya ibyacu n'iby'Imana rero reka tube dusoje aha ngayo amasomo arakomeje utaha mwakoze cyane.